murakaza neza kuri Rayon Sportive umutoza rwanda murakoze cyane ego hanyuma nyuma yuko mubaye umutoza wungirije mu ikipe ya Rayon Sport cyo kiganiro cy'ambere dukoranye yego nibwo bwa mbere ehe mwiyakiriye mute mu ikipe ya Rayon Sport mwakiniye none mukamuyibereye umutoza ni ibyishimo kuri njyewe navuga ko nabyishimye nabyakiriye neza cyane kuba nyuma y'imyaka myinshi nari naraciyemo kugaruka nabyita ko nagarutse mu ikipe nahozemo ni iby'agaciro cyane byaranshimishije cyane ubu none aha ni mu nzove ubushize hari henshi yagiye atandukanye mu nzove watandukaniye n'ahandi mwakoreraga imyitozo ubwo mperuka twe twakoraga inyanza naho hari heza twabanaga hamwe navuga ko difference irimo wenda nuko inyanza aho twabaga hamwe mu ikipe turara hamwe dusangira hamwe hano ni ahantu dukora imyitozo ariko naho ni heza cyane mu kibuga cyiza cy'ibyatsi ndibaza ko naho ari ahantu heza abakunzi b'inyanza muri 2012 2013 bafite aho bahuriye n'abari gukunda Rayon Sport muri iyi minsi abafana ba Rayon Sport buri gihe ntabwo bajya bahinduka bihora ari bishyashya umunsi ku munsi ubona ko hari ikintu kigenda cyiyongera ariko bivuze yuko buri gihe ni abantu batajya apfa guhinduka buri gihe bahora inyuma y'ikipe yawe hanyuma ku munsi w'ejo ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa munani shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda iraza kubitangira Rayon Sport iratangira ku ikipe ya Rutsiro ni umukino muri Rayon Sport mwiteguye mute ni umukino twiteguye neza cyane ni umukino wa mbere ufungura shampiyona ni umukino tugomba gushyiramo imbaraga zose kugira ngo abafana abakunzi ba Rayon Sport tubereke ikipe yabo nshyashya kandi bitewe n'intego dufite uyu mwaka yo gutwara igikombe ni umukino tugomba gutangirana intsinzi byanze bikunze kugira ngo n'abakinnyi n'abafana tujye muri mudi imwe twese y'ibyishimo n'intsinzi ego hanyuma amakuru ari mu ikipe uyu munsi ni ayahe abakinnyi bahari uyu munsi ni abahe ese bo tutari buze kubona ku mukino wa Rutsiro ni abahe muri rusange abakinnyi hafi ya bose bameze neza usibye Eric Nyendayimana ukirwaye na Hirwa nawe hari utubazo agifite ari gukurikirana abandi bose kugeza ubu ngubu barahari biteguye gukina match ejo hanyuma ikipe ya Rayon Sport iraza kubikina ku isaha y'i saa 12 ya masaha abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport avuga ko ari amasaha agoranye gutakazaho umukino namwe niko mubibona muri ekipi nanjye nizera ko ariko mbibona ni amasaha meza ni amasaha aba ari fresheri nziza ku bakinnyi ndibaza yuko ariko bitavuze ko isaha ari yose twakiraho twiteguye gutsinda no gutanga ibyishimo ku bakozi ba Rayon Sport ego hanyuma tugana ku musozo ikipe ya Rutsiro muri sezo ishize yanganyije na Rayon Sport umukino ubanza Rayon Sport itsinda umukino wo kwishyura sezo yari yayibanjirije nabwo kandi ikipe ya Rutsiro ifitemo umukino yari yatsinzemo ikipe ya Rayon Sport iyi kipe ya Rutsiro igora Rayon Sport gutya mwaba murimo muragenda mureba ku myiteguro yayo ku buryo itari buze kongera kugorana ku mugoroba w'uyu munsi wo kuwa gatandatu twagerageje gukurikirana amakuru yayo ariko nubwo bigoye kuko ariko turagerageza umunsi ku munsi gukurikirana uburyo ikipe ikina n'abakinnyi ifite nibaza yuko twateguye neza nawe turi kuyitegura neza 100% tuzakora ibishoboka byose kugira ngo dutahane intsinzi hanyuma muri ekipe nasiyonali hahamagawe abakinnyi ba Rayon Sport bagera kuri bari bane ariko ubu babaye batatu bitewe n'ikibazo cya Samuel cy'ibyangombwa kitigeze gikunda n'ibintu mwakiriye mute collab y'abakinnyi bagera kuri batatu banyu muri ekipe nasiyonali navuga ko ari byiza ni intambwe yitewe ya mbere ni nyuma y'imikino nibwo tugitangira ikipe iracyari nshyashya nguko twakinye match hafi ebyiri eshatu za mikare batatu bahamagawe cyangwa bane ni iby'agaciro biratuma bimotiva n'abandi kugira nabo bashe bashyiremo ingufu kugira ngo bahamagarwe nabo ubutaha yego ubutumwa bwanyu mugenera abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport mbere y'uriya mukino w'ejo burakenewe abafana nk'ibisanzwe abafana ba Rayon Sport baza ari benshi nk'uko basanzwe babikora bagume batube hafi bishoboka byose natwe twiteguye gutanga igishoboka cyose kugira ngo bishime intsinzi y'ejo tugomba kuyitahana murakoze cyane murakoze nawe